uyu mugi nawuvukiyemo nza kuwuvamo nyuma mugaruka munsi ko nazawutindamo impinduka z'ubuzima zatumye mwamiramo gusa n'ayandi mahitamo ngomba kuwubamo ibyiza byawo tukabibanamo abanzi tukawuhanganiramo uyu mugi ni njye nawo Okay, sound rolling. Why are you going to abuse? I'm going to go to the house. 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 I'm going to go Man, umunsi nibwo nemeye yuko noneho n'abamarayika batega taxi voiture. Kwambiye ko indanwa itatari yawe wandetse nkabaho ubuzima nshatse wandetse koko warankundaga narabibonye icyo si cyo kibazo mfite Nadia ikibazo mfite njye nashaka kumenya wowe na murego mwararyamanye kutansubiza uko namurego nawe avuga ko umwana utwita ruwe Nadia I'm so disappointed about you chokoza Nadia ndagusabye ngo uhite kuri mama wa kandi umwiteho neza nicyo kintu cyonyine cyiza wabusigaje gukora kuri isi umunsi mwiza Do you know what I'm going to do? I'm going to go to my mom. Come with me, Steve, you're right here. Okay, not yours, okay. Can you mama get it? Not yours, and the record.
Sound rolling.